Rwose byaba byiza tubaye twicaye aha ngaha. Reba n'ifundo byandenze. Nari kabisa. Ariko man, ibintu. Ese man, salamu. Ni sawa. Amakuru nari. Ese man, ko mbona mufite mumeze nk'abantu bari kugirana inama, njyewe mwamaye kuri izo nama man k'ubukene. Man, wagiye ukabya, urabona tuticaye turi gutebya gusa, n'uwo gutebya umuntu yari yiruhiye. Ahubwo we ubwo uje gutyo, ndabona kandi we uhorana ibitekerezo ahubwo tu. Njye inama ndazihorana, ibitekerezo ndabihorana. Reka mbabwire, ufite iki ubundi? Nende gushushanya inikire urwuzingi ufite yonyine. Njyewe mfite kirida man. Bombo clap. None se kirida uva kurya inyama? Njyewe mfite kirida. Mwana, ubundi ibitekerezo byose mwese mwavuze ni ibya fake, nta nicyo byabagezaho. Si ibisanzwe se weho ubwawe ugira icyo ntacyo tubwira. Byabagezaho do gute, ariko gute bitakitugezaho ubundi? Ariko ubundi wowe ufite ikira? Njye mfite godiyo. Yesu. Gusa uzi kuzikinisha, ufite n'amadezi yazo fresh. Njye mfite byose, nzi no kuzikinisha, mwebwe Man, n'amafaranga gukina. Nkaba nababwiye hariya hirya hari ahantu bari bari gukina umupira, reka tugende tubarye amafaranga, wenda tubabwiye dukinire amafaranga ubwo azi gukina ntari. Uzi gukina? Ndabizi. Urazambaye amadezi ku buryo bakubona bakagutinya. Kabisa, ni imyenda Na godiyo. Na godiyo byose. Nta n'ugenda uzambaye. Nizere ko atari Genda uzambaye, duhurire aha ngaha. Hari iminota mike mike cyane. Sawa. Ntari. Genda. None se abantu bisogera se? Wese ndabona waje Se ahubwo. Man, ayo niyo magezi uzanye we? Reba iyi pacanga, iyi ngiyi irabatwika, noneho iki kigodagoda. Se ubundi wowe? Aho ibyo ngibyo birakureba. Shahari kubundi. Genda tumuka wowe, turiga mukaza Oya. wipanga. Twebwe tuba turi mu byacu man, tuba turi abasiporatifu. Ese ubundi ka gatipe kari he? Twakabuze tu. Buriya niba iby'agahungu. Ese ubundi ibyo bikote wambaye, ubundi ubwo birajya mu kibuga? Iyi irabikora, ahubwo icyo cyawe icyo Iya, ariko man, iyi ngiyi irabikora. Reka tube twicaye basi tumurindire. Eh, dore kiraje man. Yesu No, we! no, no, Ibi bintu ni ibiki none? Ese man, niyo majezi avugaga iki kintu rero? Cyakora godiyo zo ndabona bikwiye, ariko se man. Man, cyadukinishije, reka Tugiye mu misa. Ibi ni ibi. Tugiye mu misa. Ariko man, nawe Man, wumve reka ko tugahunda udusebe. kure cyadukinishije, sibyo se? Ntuzongere gutekereza man.